Nongeye kubasuhuza rero nshuti za twige gusuka kuri Clarisse TV official. Nongeye kubasuhuza cyane, ntabwo twari duherukanye ariko uyu munsi naje, twari dukumburanye. Shimira buri umwe wese wakoze subscribe kuri Clarisse TV official. Nshimira abakoze like, nshimira abantu bampamagaye. Muntu wampamagaye, nahamagawe na benshi, ariko muntu wampamagaye umpa igitekerezo ni benshi bagiye mampamagara, ariko nukuri nshimiramo n'abarundi kazi n'abarundi, ni abantu nkunda cyane bakunda kunkurikirana bakanampamagara bakambwira ko ibintu ndi gukora ari byiza. Nukuri aho muri mwumve ko mbashimiye, nshimira buri umwe wese wagize ikintu akora kugira ngo mbe nyifashe umwanya wo kuba nabigisha. Courage rimwe muzima, ubundi hari igihe numvaga wenda bitari kugenda, ariko kubera courage mugenda mumpa nicyo kigenda kintera kugaruka gutanga amasomo. Rero ntabwo nabura gushimira abantu bagiye bambwira icyo ngomba kubashyiriraho. Mwarimu Clarisse turashaka ko twigisha iki, mwarimu Clarisse turashaka ko twigisha iki. Ku bwanyu rero ndi hano kugira ngo mbigishe bya bindi mwavuze mutazi kandi mushaka kumenya. Ndabashimiye rero aka kanya, murabona ko Clarisse uri aha ngaha arakeye, arakeye nk'umuntu w'umukwaferi. Nk'uko nabibabwiye muri video zanjye za mbere, nababwiye yuko iyo umuntu akeye n'umukiriya araza akagira icyizere cy'uko ibintu ugiye kumukorera ari byiza. Rero ndi hano ku bwanyu, nisize tiro ku bwanyu, nisize neza ku bwanyu kugira ngo mbashimishe, kugira ngo kandi namwe mugire icyizere cy'uko uyu mwarimu ibintu ari kubigisha nawe abikurikiza. Murabona ko ndasa neza. Shimira umufana wanjye uba Icyangugu bita Gisele. Gisele ndagushuhuje, ukunda kunyandikira cyane, uri inshuti yanjye cyane, turemerana. Gisele mbabwira nkunda gushyiraho tiro akambwira ati Clarisse ibyo gusigatiro byarakujabutse. Bantu banjye, abantu muzi gusigatiro mumbabarire muze mubifashemo kugira ngo nanjye nige gusigatiro. Nzi gusuka, nzi kwimakia, ariko mana tiro yaranjabutse, mwambabariye kuko mukanyigisha uburyo nasigatiro. Ndabategereje rero namwe nguye nkunga mu yintere, umuntu uzi gusigatiro neza ndamuhaye karibu kuri Clarisse TV azaze anyigishe kugira ngo nanjye undi munsi Gisele azampe très bien. Nk'uko mwabibonye rero, ubu twaje muri rya shuri ryacu, murabona uyu ni wa mukobwa twigiraho gusuka. Ibi kandi ni bya bikoresho n'ubundi dukoresha. Mwibuke ko tugomba kugira ibikoresho byose. Iki ni cya gikoresho dukoresha dusokoza umusatsi mwinshi kugira ngo umukiriya wacu ataza kuza kugira ikibazo cy'imisatsi ifatanye. Aka gasokozo nako bakita peigne tige. Mwibuke yuko aka ngaka ariko kaducira imirongo kugira ngo tubashe guca imirongo neza mu mutwe w'umukiriya, kadufasha gusuka ibisuko bikeye. Mwibuke ko nta kintu wakora udafite umukasi. Ibi rero mba mbibabwira kuko ni mise en place buri muntu wese akwiye kwitegurana igihe cyose agiye gutangira akazi ko gusuka. Nk'uko nabibabwiye, ntabwo watangira umukiriya ngo nurangize uvuge ngo ndagiye ngiye gushaka iki gikoresho, ushobora no kukibura bikarangira ugeze ku isoko. Urumva rero uwo mwanya umukiriya ntabwo yawubona, ni nayo mpamvu turi hano. Aha rero muri kuhabona igikoresho gishyashya ntari narigeze mbereka. Iki gikoresho bakita crochet. Crochet rero hari ibisuko byinshi, hari amaplante menshi ikora. Ubu rero noneho nabazaniye ibisuko, tugiye kwiga uko bakoresha crochet. Nkuko nababwiye rero, ubu ngubu tugiye gusuka modeli yitwa ibidomekano. Ibidomekano ntabwo ukaragiraho nk'aya marasta yandi dusanzwe tuzi, ahubwo umuntu afite ukuntu adomeka. Rero uyu munsi twize uburyo badomeka kandi ugakoresha crochet. Nk'uko nabibabwiye mu nyigisho zindi twagiye dukora, ntabwo twigeze dushyiramo ibigendanye na crochet, ariko kuko crochet zigezweho abantu benshi bagiye babinsaba, uyu munsi nabazaniye inweri zitwa ibidomekano umuntu adomeka akoresheje crochet.
nkuko mubizi rero kugira ngo umuntu ajye gutangira gusuka bimusaba yuko aca umurongo kandi agacisha ka gasokozo nkuko nabibabwiye aka gasokozo niko gaca imirongo ariko ntimubone ngiye ntangiye imbere ngo namwe mwumve yuko ibisuko byose muzajya muhera imbere ahubwo nuko uyu mukiriya wacu twari tugiye gusuka kwari tuzi ko afite imisatsi myinshi iri busukwemo ibidomekano neza none yaje afite agasatsi gakeye rero giye kugira ngo mbereke neza ngiye kuberekera imbere ariko mwe mwibuke yuko nimujya gutangira umukiriya muzahera inyuma rero tugiye gutangira umuntu asuka igituta ngiye kubasukira igituta ariko nanone kidakomeye ni igituta kidakomeye kugira ngo utaza kuza guteraho cyangwa se kunyuzamo koroshi umukiriya akababara mwabibonye ko ari agatuta umuntu asuka dore ni agatuta umuntu asuka akakarangiza ntabwo akagarukiriza mu nzira uragasuka ukakarangiza noneho uyu wone n'umusatsi mugufi ntabwo wagasuka ngo reke kukarangiza ariko biranashoboka yuko ushobora kugasuka ukakagarukiriza hagati ariko njye uyu wanje afite agasatsi kagufi ndamutse mbikoze nkagarukiriza hafi kahita kihambura niyo mpamvu njyewe nagasutse nkakarangiza ariko wowe ushobora kugasuka ntukarangize kubera ubwiza bw'umusatsi cyangwa se ubwinshi bw'umusatsi wabibonye ko ari inyabutatu n'ubundi niyo mpamvu nta bintu byinshi wageraho utabanje kumenya gusuka inyabutatu ihute ujye kuri Clarisse TV ujye kuri Twige Gusuka ugende urebe amavideo yashyizeho bwa mbere ubanze wiga inyabutatu kugira ngo ujye kuza ahangaha gusukisha koroshi warabimenye kagasatsi kacu ni kagufi ariko uko byakagenda kose uyu mukiriya tugomba kumusuka neza uri kubibona ko ari akanyabutatu umuntu ari gusuka nyaboneka wibuke ushyiremo isuku kandi uko wibuka gushyiramo isuku ntiwibagirwe gukora subscribe kuri Clarisse TV official agenda bagezaho ibintu byinshi bitandukanye amafilime kwiga gusuka n'ibindi bintu byinshi azajya agenda bagezaho bigendanye n'ubumenyi umunyarwanda cyangwa se undi muntu wese akenera mu buzima busanzwe mwabonye ko ari bituta bitatu ubu rero noneho tugiye gukoresha ya kroshi yacu nkuko mwabibonye dore menshi yacu twamaze kuyitunganya neza noneho tugiye kuyisesekamo tugiye gufata ya kroshi yacu nkuko bisanzwe rero inyabutatu murabizi neza ko umuntu aradomeka mwabonye ko umuntu asuka inyabutatu nubundi ukora kwa kundi nkuko bisanzwe usanzwe usuka inyabutatu ariko noneho akangaka niko uzinga gutya ukagakaraga kugira ngo kaje kwinjira muri koroshi wabibonye ko koroshi yacu yinjiyemo rero noneho uyinjizamo ugahita ufata ka kantu ugafunga kugira ngo kaze kuzana ya misatsi wabonye ko wa musatsi wacu twawuzanye rero ukimara kubikora nubundi uhita utangira gusuka inyabutatu nkuko bisanzwe uri kubibona nta kigoye kirimo nubindi uhita utangira gusuka inyabutatu
wabibonye iyi menshi yacu ni umukara ariko no kuvuga ngo impamvu uri kubonamo aka kantu kari kugaragara nuko umusatsi we urimo tentire ahubwo gusa uhita utangira kwibaza ngo ese ni iyihe menshi nasukisha kugira ngo ihure n'umusatsi we ntibimere gutya birashoboka ko umukiriya wawe ashobora kubikunda kwa kakabara kivanga ariko nanone nawe musutsi ugomba kumugira inama z'ama menshi yakoresha kugira ngo urunweri rwe ruse neza cyangwa se rube nk'uko arwifuza rero nta handi wabikura nuza kwiga gusuka kwa Clarisse ibyo byose uzabyiga wabibonye nubundi ya nyabutatu yawe yongeye yagarutsemo niyo mpamvu nkubwira ngo ihute kuri twige gusuka uji kuri Clarisse TV uhite ubanze umenye nyabutatu kugira ngo ugaruke gusuka ikidomekano wamaze gusuka inyabutatu nkuko dufite inwere hangaha rero ni inwere eshatu uko byakagenda kose zose turazisuka tuzirangize ntimwibagirwe gukora share ku bantu bashaka kwiga gusuka dukorera Kimironko ku muhanda umanuka ujya 12 iyo manuka ni ku cyapa cy'ijana 41 iburyo uhita ubona Light Salon naho ngaho uzadusanga hanyuma tukakwigisha gusuka neza modeli nyinshi cyane ukamenya gusuka nk'uko byari inzozi kugira ngo bikubere impamo mwabonye nanone ko twongeye twanyujijemo yakoroshi yacu iyo yamaze kwifunga ntabwo wavuga ngo irifungura uko yiboneye kereka ari wowe biturutseho rero twakuyemo kaka menshi kacu tugakuyemo nubundi ni kwa kundi tureta twongera twisukira inyabutatu nubundi nkuko bisanzwe wabibonye ni inyabutatu hita usuka niyo mpamvu ntabwo bigoye habe na gato ikigoranye ni kimwe nuko waba utaragera kuri Clarisse TV official numva warageze kuri Clarisse TV bizaba bikoroheye uzamenya gusuka mu buryo bworoshye cyane iyi modeli iri kurekara nuko bayisuka ntibizagutangaza ubwiye muntu kuzi gusuka warabirebeye kuri Clarisse TV official hari abantu benshi bari kumpamagara bambwira tumva menye gusuka cyane kubera wowe aba diaspora barampamagara bati turishimye ukuntu twigisha rero nukuri ndishimiye mumpamagaye nawe utarahamagara cyangwa se utarakora subscribe ndakuraretse kuri Clarisse TV official wigireho ibintu byinshi bitandukanye mwarubonye rwanweri rwacu narwo turarurangije tugiye kurundi runweri rukurikiraho hanyuma amasomo yacu tuyasoreze kuri runweri ndahamya ko uri bube wamenye gusuka icyo bita ibidomekano ni kuri Clarisse TV official ubonye bidakunze uhamagare 0788 42 5514 hanyuma uvugane na Clarisse cyangwa se umusabe randevu yo kwisukisha twagiye kuri rwarunwe rwacu rusigaye nubundi naho turashyiramo koshi nkuko bisanzwe wabonye ko twacometsemo koroshi kubw'ibyo rero tugiye gucomekamo kakanweri dufunge koroshi hanyuma dukurure nkuko bisanzwe wabonye ukuntu umuntu akaraga koroshi kugira ngo urunweri ruvemo ntabwo ushyiramo imbaraga ngo uhite ugira gutya ibintu byose ubikuremo hoya ugenda ukaraga koroshi kugira ngo utaza kuza kubabaza umukiriya wibuke ko nakubwiye ko nubwo nge nahereye inyuma imbere nuko umukiriya tuzaniye umusatsi mukeye we hari umusatsi umukiriya ashaka kukuzanira ukamuhakanira ukamubwira ko iyo modeli arimo gusaba itavamo kugira ngo bitakwicira izina ye rero kubera ko nukwigisha nagerageje kuwufata kugira ngo amasomo muyabone neza mwabonye ni ya nyabutatu yacu kwakomeje kandi ukagira inyabutatu nziza icyeye itarimo dodani nimwe
Aha, ni kuri Clarisse TV official, ni iyi modeli nubundi twari turi gusuka, murabona ko nubundi nta hantu na hamwe bitandukaniye, hanyuma ukaza ukisukisha modeli yawe nziza, isutse igituti imbere, itazasaza vuba, ku bantu bashaka kumarana inwe igihe bagira ubwoba bwo kwisukisha, ndabararitse baze mbasuka ibidomekano. Ndabashimiye rero abantu bankurikiranaga, ndabashimiye abantu twiganaga kudomeka. Ngaho rero ni mujye kuri Clarisse TV mukande subscribe musharinge ku bandi bantu bashaka kwiga gusuka. Hari n'abatazi kwiyo channel ihari rero ndabararitse kugira ngo musharinge nabo babimenye. Ngaho rero naho ubutaha ku yandi masomo nkuko mwabibonye, mwabonye ko twa turimo dusuka umukobwa mwiza. Mwabonye ko twa turimo dusuka umukobwa mwiza, none turamurangije. Yari yadusabye inwere eshatu, none turazirangije. Naho ubutaha rero ku yandi masomo turi kumwe.